So wahamagara motari akaza akangeza imbere di, ko mbona umucucu wandenze hafi no kungera mu mutwe. Yes, motari, urihe man? Man, umucucu wandenze kabisa, vungeze imbere. Ese wa narebe nyine nsanganye muri cya kizungu wagana haruguru nyine. Sawa, ndaje man. Sawa, narebe itebuka. Sawa. Bose wanige ku kamoto se, ko mbonye akagenda nageze hano hepfo. Ngeze ku kamoto mbonye kugenda ndahita nkugaruka ndakuzungura samani. Uwo muntu se ashaka kujya? Uriya ni hafi hano hirya mu mutara cyangwa ndahita ngaruka aka kanya nari make. Kasike ziri hehe? Kasike kandi ndi kuzanira home. Kasike zanjye ibirahure wabimazeho. No. Wowe ukite moto man, nshaka kwigendera. None se mutaka kaya kawe kungeza hahandi hagana hepfo ndaguhamya. Oya, ni bitatu byonyine moto ngabwo. Umujajya nk'uyu nguyu kutsa amafaranga 3000. Oya, iragenda ngabwo nyimotari. Uri kugenda ukagira ngo uratetse sha, cyangwa ufite ikibazo yuko uzi ko wagira ngo uzi ko navuye mu rugo nariye. Guhumeka mvuye ku muhinda gukoresha mitasiyo ejo. Zana zana tugenda ariko. Fata tugenda. Ibintu byo kugenda mutetse mu nzira ntabwo ari sawa. Ba, nta kibazo. Nibwo mugenda na moto niko mwanduza ziba zikora. ikirere. Ba, niko ziba zikora. Twihute twihute, nakiraba mu kazi. Ndahita tugenda. Gakubita mu No. Twihute twihute. Ariko se moto icyangombwa cyo gutwika amashyamba? Oya, moto ni kujya ziba zikoze. None se ariko nuko utazi moto amafaranga izi. Sikuri kwanduza ikirere wa murezi. Wamaze iminsi ugenda ku magare wowe sha. Ashi ashi ashi. Ubonye ndi kunyonga ya Mwajya mukoresha moto cyangwa mukagura izindi moto kandi ndakwishyura angahe? Ni inote y'3000. Nawe databuja we, kuri iyi moto yagiye icumba nibwo ndi bukure 3000 nabyo ntabwo. Icyuma tuzi byavagamo byavaga he? Ni 1000 ndi buguhe nacyo, nurira nabi uzakibona ubutaha. Ariko si ibyo bintu mwazabijyanye Nyabugogo sha. Narima iyo mama yawe nyakoherereze naribi. Mama se ndakubwiye ko wayimpaye hari mama wigeze umpereza? Nyine izo nimero ukoresha muri momo mobile money. Kandika zeru ehe nimero ya mobile money cyangwa momo. Mpereza nimero wa murezi hano uri 2 kurinza. 4 6 8 101. Iyo ni momo pay. Ariko iyi moto yawe uyikoresha. Ariko sanze atari Ibintu byo bitatu kugenda byuzuye ntabwo byakora. Ibintu byo kugenda utetse mu muhanda ntabwo ari sawa, moto ntabwo ari sawa pe. Si uri umujama koko wanjyaniye moto bari kureba ndi bugende ryari? Ayé mi tèmi bá mi. Sha, ko naguhaye moto ari nzima ukaba uyinzaniye itari uyisunitse itari kwa kabiri. We nagenda nyirane kuta so gatonya yego nyakiganga kwa. Unura moto hasi. Nase ubu ntabwo byakora. Buretse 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 buretse, unuriye moto hasi. Oya rwose ijye. Sha, wihangane ntuzongere kuza kuntira moto. Ariko mbabara. Tutazakusa tutaza manza umuhereze igisenyusa cyanjye hano, manza ukimpe. Ariko vuga Yafata ntuzongere ariko kuza mara cyo kuntira moto. dukorana rwose. Ubu se moto yanjye urayikoresha angahe? Nganyumve. Uramo kasike kabisa. Wambaye urukoti rwanjye. N'undi munsi sha. Yego boss we. Urara nkusanga hahandi nakujyanye. Ndaje ndaje ndaje, reka mfate moto tugende ntarebe naje. Man, nta moto nkuru. Oya man, nize ndahita ndaguha. Oya, ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. None se ubwo uhite ngenda? Ahubwo Ah, nareba ariko. Ahubwo nyaruka, nyaruka, uri umuntu mbona ivumbi. Nanjye nasanga iguteye mu isimu usanga No, no, Genda no, sha, no. genda. Se man, ko nagutegereje nkakubura? Hano ndi muri embouteillage, ndi i Kigali. No, Ubu ngubu no, ntabwo no, nahita no. mboneka pe. Wagiye i Kigali? Keretse utegereje nk'amasaha ngaho, ariko byakugora. Fata abandi tuzagendana ubutaha, nta kibazo. Si mwe yumbwira ngo tega abandi, man. Sha, saa cyangwa iyo mbabura yawe yahiye koko, nawe nabonaga nyine iri gucumba ukagira ngo uratetse. Sawa, narebe kanega abandi wa musenzi wari kurame mu kihe.